Kuba ekipe nyine y'umutwaro, Kazu, niyo image ifite. Ari uwo bayobera Ushobora rero. kuba Ikijya kuyobya abantu. Aha, ni ukuvuga ngo si buri wese ugaragaza ubushake bwo kwiyobora. Hari n'abo babwira ati: "Ah, jye simpagaze neza," undi ati: "Simpagaze Ariko neza." ndabafasha. Bakareba, nabagira inama gutya na gutya, ariko simpagaze neza. Urumva hari ikintu cyo kuvuga ngo ubundi hari ibintu bibiri Rayon Sport ikwiye gushyira ku murongo, kavuga: uyu munsi dukeneye iki? Nimenya icyo ikeneye bizoroha, ariko niguma mu mujyi wo kuvuga ngo hakenewe umuntu ufite amafaranga, izahora igwa muri uwo mutego. Ese umuntu ufite amafaranga 100% Urumva? yakemura ibibazo bya Rayon? Ariko umuntu ufite amafaranga ntabwo ari kuba Nta Tadeyo. n'umwe. Iyo bambwira ngo Tadeyo ntabwo yari afite amafaranga kurusha, ariko si we uyafite kurusha abandi mu basaza. Tadeyo se arusha amafaranga Muvunyi? Oya. Kuki atayifashe Oya, se? Muvunyi Arusha Sadate se? Kuki Muvunyi ntabwo batayimuhaye se? yashaka kuba perezida. Nese arusha Sadate? Kuki batayamuhaye se? Oya. Kuki batayimuhaye kandi yari mu nteko y'abasaza? Oya, ntabwo ari buri wese kubera ko afite amafaranga, hari n'izindi bindi Yego. bakurikiza. Kandi ariho Hari n'ibindi bakurikiza. Kandi ariho aho Kimwe mu bintu kugeza ashaka rero. Ntabwo Ibyo bigaragara ko bindi ni ibiki ntabwo byazanye bigaragara ko Tadeyo niba atari amafaranga gusa? ari we ufite amafaranga kurusha abandi bose barimo hariya, kuko na Sadate yarayishakaga kandi arusha amafaranga. Hano hari umuntu Ibindi bintu bitari amafaranga byazanye Tadeyo bamubonyemo byari Lorenzo, ibi. Lorenzo, umva nkubwire. Lore. Si ubwa mbere n'igihugu na perezida wacu twemera ashyiraho umuyobozi, sibyo, ejo agasanga yamwibeshye akamukuraho. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Ferwafa yacu irebererwa n'abantu b'injujuke bakomeye bayoboye mu myanya ikomeye y'igihugu, ariko se ko twabuze umuyobozi uza ngo ubone yasettlinzemo, byahwaniyemo? Buri gihe usanga babaye Uyu ni umuntu w'umupira. Uyu byahuriye. Urimo kuvuga Shema dutengushye. Oya, hari n'igihe umuntu Ntaratangira umushyiraho kuyobora. Hari igihe umuntu umushyiraho yari mu mujyo Yaratengushye. gutenguha agahinduka. Shema ntaratangira kuyobora, ari ukurikije ibyo yavuze hano. Kare, mubaze ikibazo kimwe, mubaze ikibazo kimwe. Turabona umuntu wishinga hariya. Oya, Uyu ibyo kanya dusohotse mu ibyo kiganiro Karenzi avuze. Tukabona itangazo rya Rayon rivuga ko wenda urugero Tadeyo yeguye, ni urugero, ko twigeze kubona RGB igira uruhare mu kuzana umuyobozi wa Rayon, Imushyiraho ahubwo. ko tuzi ibibazo Uruhare byabaye, yamushyiriyeho. ko twabonye inteko yarigeze kuyobora Rayon bazana umuyobozi, ko twamubonye, utekereza ko ari bande uyu munsi bafite ubushobozi bwo kuzana umuyobozi mwiza ubereye Rayon bakamushyiraho bikagenda neza, ko twabonye almost abantu bose bamaze kubigiramo uruhare? Ubu twakongera kugirira icyizere iyi nteko y'abasaje bayoboye Rayon ngo bongere bahitemo umuyobozi wa Rayon Sport? Ntibibeshye. Ntibibeshye. Wongere Bantu ubu twagira icyizere ngo bashake Rayon bafate umuntu Sport. uvuga uti: Uyu rwose arabikwiye." Kuba baramubesheho byo ntitwabigaruka. Kimanuka ayoboye Rayon, nta experience afite muri ibyo bintu by'umupira. Nawe abaye installé. Asimbuwe na Jean Fidele udafite experience. Nawe abaye installé. Kugwa mu mutego wa Tadeyo, nubwo yabaye visi perezida, ntabwo bihagije kuba perezida wa Rayon. Abatumvikana nabo. Reba, oya, katubivuga mu nyungu za Rayon Sport. Niyo mpamvu ibyo Karenzi Tadeyo navaho hazajyaho Niyo nde? mpamvu ibyo Karenzi ari kuvuga ngo ni umuyobozi mwiza, Ntega amatwi wumve. ariko ngo ushobora kuba adafite communication, Ntega amatwi. ariko wasenye abo bakoranaga. Ntega Mbese amatwi ubuyobozi wumve. bwiza waba busigaye kuki? Ntega amatwi wumve. Byose ko bishize. Uru rugamba rushobora gukomeza. Tadeyo ubundi utunguranye uti: "Tadeyo navaho harajyaho nde?" Icyo kibazo cyagora abantu, kuko urabona ko Rayon iri mu mutego wo kuzana abantu badafite experience. Abantu baraziranye, basangira. Tadeyo biramunanira uyu Bakoze munsi. kampeni y'amezi 6 yose, bam, bazanye Tadeyo. Niyo Karenzi. Nyuma y'amezi atageze kuri 6, bam, Tadeyo Karenzi. yananiranye, ntidushobora gukorana. Karenzi. Why? Ufite Gacinya wayoboye Rayon, afite experience ya Rayon Sport. Ufite Murenzi Abdallah, bose batwaye igikombe cya Yayoboye shampiyona. Rayon. Ni gute ujya gufata umuntu wabaye vice perezida kandi ufite abatwaye igikombe inshuro ebyiri? Ariko Ahubwo se reka tuvuge ko reka tuvuge ko babasha Uyu kuyobora munsi- Reka ko Muvunyi tugerageze- yarayiyoboye. reka Ahubwo ni tugerageze. gute badashobora gutoranya umuntu Lorenzo. mwiza niba badashaka no kuyobora? Urabona Lorenzo. ngo afite amafaranga. Lorenzo. Urumva aho abantu Kazu. Kandi Gacinya ayo mafaranga ntayo yari afite, Murenzi Abdallah ntayo yari afite, n'uyu munsi yayobora neza atayafite. Ese Tadeyo Ariko arashyiramo? bararenga kuri abo bantu babiri uyu munsi. Ntayo tuzi. Ntayo, ntayo, iyo ntayo tuzi, ntayo. Umva ubuyo aho abantu bayobera. Bararenga Gacinya ufite experience, wayoboye Rayon atwara ibikombe bibiri, cya shampiyona n'icy'amahoro, kuko Muvunyi we ntabwo yayobora Rayon ngo abe perezida uyu munsi, ntibishoboka. Murenzi yatwaye shampiyona, aracyari muto. Gacinya yatwaye shampiyona, aracyari muto, iyo experience arayifite. Ariko barayoba bakajya ku muntu wabaye visi perezida, haje ingingo yindi. Mbivuze kubera iki? Tadeyo bishobora kumuyobera ejo ukumva ngo mushimire, experience ye ni iyihe? Wongere Abantu ubu twagira icyizere ngo bashake bafate umuntu uvuga uti: Uyu rwose arabikwiye." Kuba baramubesheho byo Uba ntitwabigarukaho. Uva nkubwire. Reka tuvuge ko Muvunyi amaze igihe ari ku ruhembe rw'abafata ibyemezo, sibyo? Nta gushidikanya no kuri Tadeyo ko afitemo ikigero kinini. 90%. 90%. Sibyo? Erega uyu uri umuntu Niba- w'umuvunyi, icyo uvuze baracyemera. Yes, ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo niba Gacinya yaraje akabikora bikagenda neza, n'igihe cya Muvunyi bikagenda neza, izo nduru zitabuze, kutumvikana bitabuze, kugira gutya bitabuze, ariko ikipe ukabona irajya imbere, irajya mu matsinda, iratwara igikombe. Kuko mu ikipe z'abafana ntabwo bizigera birangira ibyo byo kuvuga ngo abantu ntibumvikana. Ibyo ni ibintu biza, ariko bikwiye kubaho ikipe ijya imbere. Ninde muntu wahangana nabyo? Bitayisubiza inyuma. Wowe Gacinya yayoboye nayo induru zihari z'aba Cyane. z'aba KBS. Oya, wanatwaye igikombe, ibyo by'induru Hariya ntacyo yabivuze. bitwaga ngo iki hariya? Bitwaga Ariko babitanga. Match kuri match utsinda. Nyibutse igihe cya Gacinya. Ibyo by'induru. Bari abasaza ngo bari mu kituki. Banuzi, uravuga igihe cyaba yitwa nde harya wa mugabo wayoboye, wakoraga yakoraga muri Electrogaz, yakoraga he? Wowe. Cyagiye hari Hari imena nizo nashaka. Hari imena imena za za Rayon zisa nkaho zikuriye komite ya Rayon Sport. Bangarambe ngira. Byahoraga ari induru, bangaramba, abo basaza bose bari muri iyo komite bakavuga ati: "Aba basore baradusuzugura," ba Gakwaya Olivier, ba Gacinya. Prosper Gacinya. Bari abantu b'abasore nyine, komite y'abasore, bigasa nkaho bapezanya. Ariko Gacinya ntibabuje gutwara igikombe cy'Amahoro n'icya shampiyona, asiga Rayon Sport yagiye mu matsinda yubatse 100%, nta kintu Umuvunyi yongeyeho. Oya, nta n'ikintu Ikipe ya wanditse wavuga Cisse iki? niyo yagiye mu matsinda. Watwaye igikombe. Aho rero niho twibaza ngo Induru yayivuze ni gute ahereye. ubwira ngo Gacinya uko yayoboraga Rayon ntiyari afite amafaranga y'umurengera, ariko yari afite ubwenge uyobora Rayon Sport. Uhuza Ni umuntu w'umupira, ari nayo mpamvu muri FERWAFA bigorana gushaka umuntu w'umupira, arabura. Nta nubwo ari ubwenge. Ufite ururimi Ubwenge bose wari ufite, ahubwo impano. Ubwenge Impano. bw'umupira ariko. Uravuga Ubw'umupira. Ubujanja. Ubwenge bw'umupira, ubw'ururimi rw'umupira. None ntiwemera ko Amayeri. Kare, hano ntidukoranye ukwezi Ni kumwe. impano. Hano ntidukoranye ukwezi kumwe. Ubu igihe tumaze dukorana ukwezi, waba utarambonamo impano mfite niyo ntafite, tuvugisha ukuri. Hari igihe wakwihisha. Oya, utayimbonyemo. Yakwihisha. Reka tuvuge uretse umva ariko. Dore ko ahereye Karoli, Sadata. jya ubanza Sadata wumve. ntiyabanje kuba umuntu wo muri Karoli, jya ubanza wumve. Utayimbonyemo, tuvuge ko wenda nkwihishemo, nakwihisha no muri Kazungu, no muri Traore, no muri Nayisa, no muri Namenye Patrick n'abantu bose twirwana hano. Ntabwo Muvunyi yashyizeho Tadiyo wenyine, ni ririya koraniro ryose babyemeranyagaho. Bigitangira byose byari byiza. Baritoye ubwabo, bitoye. Bitoyemo kandi bari bamaze igihe kirekire bari muri campaign, barimo bose. Amatora ataraba. Njye nagira ngo abareyo bumve ikintu, like ni iki cyatuma abantu bahisemo Tadeyo bongera guhabwa uburenganzira n'abareyo? Abareyo nibo batanga uburenganzira bwo kugira ijambo kuri ekipe yabo. Ni iki cyatuma bongera guhabwa uburenganzira bwo kubahitiramo umuyobozi, cyangwa se ko umwe muri bo yakongera kuba umuyobozi wa Rayon Sport, niba bigaragara ko uwo bahisemo bidashoboka uyu munsi? Nta rurimi rw'umupira Baramwihishaho afite. bose. Hari ikintu Nk'ubu turi kimwe. kumushyira ngo nta rurimi rw'umupira Nta rurimi rw'umupira afite. nta communication, Ni nawe umuteguro. gufata ibyemezo, ibintu byose. Ariko uyu munsi Karenzi aryamye kuri Tade cyane. Oya, si kumuryama. Bati ni umuyobozi mwiza. Ti wenda ibya communication Oya, nta oya, kirimo, njyewe ariko ni oya, umuyobozi uva mwiza. mubwire Traore, urimo uranyumva nabi. Njyewe icyo mvuga ni iki ngiki: ufiyansa umukobwa imyaka 5, ukamushyira mu rugo. Dore bagiye kuguha urugero rurerure. Ukamushyira mu rugo, umwaka umwe mukadivorce. Cyane rwose. Turabibona. Induru zivuga rwose. Turabibona. Akakwereka wenda ingeso Turabibona atakweretse. buri munsi. Mba naramuterese ndi umwe, nta koraniro ritereta Oya, umukobwa. nta muntu uteretse umwe ari umwe. Mba naramuterese ndi umwe. Oya, ushobora kuba nta Ariko experience. Tadeyo yateretswe na Muvunyi, Oya, ntabwo- na Gacinya, na Rwagacondo, na Murenzi, n'abantu na Prosperi, na Fredi bose. Ni nayo mpamvu tubaza Karenzi. Ntibamenye intege nke afite, ariko hari ahantu Karenzi adukwepera. Akose rore uzi Njyewe nk'ikintu uretse ibi byose navuze, icyo nashaka kugeraho, uretse gato. Niba Tadeyo ari failure, Uretse gatoya niba Rore. Tadeyo ananiwe, Banabyemere. Uzi. Abamushyizweho bo babyemere. baje bose bananiriwe rimwe, kuko nibo bamuzanye bamuzi. Niba baramuvetinze nabi, ni amakosa. Tade. Abamuzanye Traore. bose, Rore. abantu b'abasaza bose batabaye, Kumwibeshaho. bananiriwe Rayon rimwe. Kumwibeshaho. Lorenzo, navugiye aha Njye ndamutse ndi muri ejo- fan club ya ejo Rayon, navugiye nta musaza nazongera kugirira icyizere muri Rayon Sport.